Ubu rero nyine tugiye gutangira noneho isomo ryacu. Tujya gushaka vitesse ya kangahe? Ubu ni ukuvuga ngo aha ngaha turi, reba aha turi, urabona vitesse ya gatatu. Ni ukuvuga ngo kari hagati ya gatatu na kangahe? Na kane. Ubwo ni ukuvuga ngo ushyiramo gatatu, urakandagira embrayage, uzamure gutya. Ubwo ni vitesse ya kangahe? Ya gatatu. Kane, uragaruka ku murongo umwe, ushyiremo kane. Yabonye? Noneho nitujya gushyiramo vitesse, kuko navuze ko iyo ukuyemo vitesse igwa hehe? Iruhukira muri point mort hagati ya kangahe? Ya gatatu na kane. Ubwo ni ukuvuga ngo nitujya gushyiramo vitesse ya mbere, turabanza dutambike muri uyu murongo. Urabona uyu murongo, uratambika uzamure gutya. Ubu ni ukuvuga ngo nshyizemo vitesse ya kangahe? Ya mbere. Ya mbere. Kabiri rero nayo uca n'ubundi handi muri point mort, ugatambika, ugahita ushyiramo vitesse ya kangahe? Ya kangahe? Kabiri. Ya kabiri. Aha ubu turi muri kabiri. Noneho kandi nituyikuramo nabwo turazamura, sibyo? Tugwe muri point mort hagati ya gatatu na kangahe? Na kane. Nidushaka gushyiramo gatanu, dutambike hano nk'uyu murongo wacu, tuzamure, tube dushyizemo vitesse ya gatanu ahangaha. Nituyikuramo nabwo turaza tugwe muri point mort nyine n'ubundi. Nidushaka gushyiramo reverse, uratate uyishakire ahangaha muri ino nguni y'ahangaha. Ubwo ni ukuvuga ngo rero ahangaha ni ukuvuga ngo iyi niyo twita levier de vitesse, uburyo ushobora gukoresha vitesse ugashyiramo, ugakoresha levier de vitesse, ukagenda ushyiramo amavitesse, nta kibazo gihari. Ngaho ushyiramo gatatu turebe. Ni ku muro gatatu, kuko mbonye usa nkaho utambitse kweri. Navuye ngo kandagira. Gatatu ni gutya. Eguru igezeyo. Ubwo uramutse ugize gutya do, ni ukuvuga ngo hano turi muri point mort, zamura gatatu. Gatatu ni uko. Yego, aho ni sawa. Shyiramo kane. Kane ni uko. Very good, very good. Shyiramo rimwe, urabanza uzamuke ugere muri point mort. Warenze, warenze, warenze. Narenze. Wirukatse, wikiruka. Use brain. Zamura gakeya. Aha point mort wayirengeje cyane. Nawe ngo ni akantu wegura, ni ukwegura. Umva. Umva, egura akantu gato wijyana do. Nujyana cyane irahita igwa mu cyumba cya kangahe? Cya hagati ya rimwe na kangahe? Na gatanu. Rero ku buryo wahita ijya muri gatatu ni gake, kumva ko nawe wageze point mort, ukabona kujya gushyiramo rimwe. Wabyumvise? Ngo bikore, zamura gake. Shyiramo kangahe? Rimwe hambere. Ntabwo rwose uri kugwamo neza. Dore uri kurenza ako kantu urengeje siko. Tambika. Wabyumvishije? Iyo weguye rero ukarenza, donc wowe wumva ko hari ikintu weguye, wikomeza ngo ugitsinde, ngo ukegure, ariko ukomeze. No icyo gihe wowe warenze, umva ko icyumba wakirengeje. Eh? Icyumba cya kane. Aha ni muri kangahe? Aha ni muri point mort. Point mort. Ngo tambika nta gihanda ukase, ushyiremo rimwe. Yego, wabibonye? Nitujya gushyiramo kabiri, urabanza use nk'uvamo, uruhukire muri point mort gake, kuramo gusa mu kwegura. Tujya muri vitesse twajyanye gutya, wakweguye gutya ugakuramo direct bihagera. Ngo ushyiramo kabiri, ni ibyo rwose. Ngo ushyire point mort, ni ukwegura gake, koresha bwa aho. Sawa, nuko rero bikorwa, nuko ino levier de vitesse ikorwa. Noneho rero niturangiza, aha inyuma hari icyo bita feri. Iki gikoresho rero ni uburyo umuyobozi akoresha kugira ngo ikinyabiziga gihame hamwe atakirimo, ariyo twita feri ya mu. Ni ukuvuga ngo gihame hamwe atagize ate? Atakirimo. Ngira ngo twigeze kubona feri y'urugendo yo mu birenge hariya. Uyu rero aha ngaha ni icyo bita feri ya mu, uburyo umuyobozi akoresha kugira ngo ikinyabiziga gihame hamwe mu gihe utakirimo, sibyo? Aha ni ukuvuga ngo rero ukuntu gikoresha, urabona aka kantu, aka ngaka ni nkaho rwaba ari rwo rufunguzo rw'iyi feri ya mu. Bivuga ngo aka gakoranye n'umugozi ukorana na ethereum kugira ngo ubashe kuyikora. Rero kugira ngo ivemo neza, iki usa nk'ugiteruraho gakeya. Urumva, ushaka uburyo ugiteruraho gakeya. Iyo ugiteruye, aka kantu aka karoroha, ukagatsindagiza iki gikumwe, wamara kumva kinjiyemo, ukamanura ya feriyamo ukageza hasi hano hasi. Ubu yafungutse feriyamo, uwo wayikuyemo, nta feriyamo irimo muri ino modoka yacu. Noneho kuyishyiramo, ntaho ukanda, nta n'aho ukanda, ntabwo ugira uti, ahubwo uterura gutya. Umva iyo sound. Iryo jwi rero ni amakare aba agenda aboroka ya modoka, ni imfunguzo uba ugenda uboroka. Rero ubwo nibwo buryo bugira bute bwo kuyishyiramo. Ngaho yikuremo turebe. Urasa nk'uterura icyo kintu, ka kantu korohe, ehe, uhita umanura. Okay, kuyishyiramo ngo uzamura udakanze. Okay, very good. Ubwo rero nibwo buryo dukoresha kugira ngo dube dufunze imodoka yacu, tuyihagaritse mu gihe tutarimo, umuyobozi w'ikinyabiziga atageze atarimo.